se granfre. Hungu buje unsuza mu rugura bizi ko na film mfite. Kari bijye mu ndabizi reka tujyane n'ubyango byanga ariko turajyana. Cyae. Gasiki tujyana tujyana he? Kubizi ko umwana uri munsi imyaka 18 temerewe kunywa inzoga. Nje nkaba ngiye mu kabare. Turajyana koko tujyana. Granfre nayo no kangira umwana kuko nawo ndushu twaka twinje. Bavuze kugiye muri lodge. Ura kuvuga ibindi bindi. Fasha pe. Naye nje muri lodge kunyeruka kera. Nange turatubiswe tuba turyoshye n'uryo. Gasiki wagiye muri lodge ryari? Wagiye ugasigara ku rugo. Ubundi se muri lodge habamo uruganda rw'amabiso. Grafre nayo nukaje wigira ikidebile tubiswe urashatse kuvuga ko kuno kumujya muri ruji ni icyano kaje kubita ugoro kubita ugoro kubita ugoro ubundi se zabiswe ko zikorerwa muri economic zone ka gace k'Ikigali nyine nawe urakaza eh nanjye aho nzizi ni muri economic zone hari iyi masoko ni giye tubiswe ko ravugaga uratuzi nani twatubona two mu kabari tumwe tugina tumanuka tubyina tumanuka ahubwo twagiye grafre uri kumunindira think say they wise igihe nagutegerereje muragenda mu mazi uri kugenda mu bishanga uragenda mu bijagano muragenda mu byondo kuko wabaye iki umva najyanye amazi muri dushe ngutegereje nzi ngo turogana none amaso yaheze mu birere ahubwo arava hatakare mwebase umura rwose ndaje pe ndaje na hahandi mu mugongo utaje ugera ndaje mpagukubira banguka nyine sawa ntari ibi ndaje kakanya Nakubonye nibipira biye bimeze nk'idarapo ryo muri Swazi yandi kwa Muswati. Jesus is Lord. Shagaramfe n'imbara hugeze. Shapapa pfushagaritse. Umva we tuzi no munda aho ndi kuva niho uri kujya ahubwo tugende. Ubwiza bwawe ni nanga rugero. Ukundo urewa. Ukundo Sesheri. Umwana uri kutureba gutyo nabi nuwahehe. Washari, gashira amenyo. Ariko umudamu, ngo tubifata, ugafata umwuzukuru wawe, nakube vivi bwawe, ukamwita Sheri. Nta soni ufite. Ariko gasiki wabaye ute? Ubu urarebye ugasanga uyu muntu ufite amabuno angana gutya, ari uko ari mukuru. Uyu ngwenda ushu umwaka umwe, ahubwo ndashaka no kuza kumwerekana mu rugo. Kurusha umwaka umwe? None sera, nimba kurusha umwaka umwe, yamfura yiwe mukaba mungana, yankumiye nyine niyo ndi kuvuga. Nimba kurusha umwaka umwe, iyi ni cyane shugamo binjya nkubwira nyamara. Ntabwo uzi umugore ko yagiye ku ikosi, yagiye itarifuye iyo none ugaragaruka. Cyanyereka iso. Umva warwana we rw'urutwe rube ntunyute shugamami. Aho kugira ngo nyiteshugamami, wanyita shugadadi. Ubundi ubwana butoya nk'ubu ngubu nibwo buryoshye imboga. Niba akazanye imboga rero, ngiye ngomba kuzirya. Karye bishira karya mawa karya magufwa y'urukwavu. Urumva umusore bwose wariye nk'imboga na mukuru wanjye ushaka kumushyiramo. Wese taki da taki da. Mukuru wanjye nagari bwa usore bwose wirirwa witeretera ukumva neza cyangwa ukubite mwandagaze muri imbuga yanga. Nundi munsi nimenye amakipe kirana. What? Urabona urwana nanjye ngiye guhita. Ariko mwari mwabigambanye kugira ngo munkubitire anga. Nanjye ngiye guhita mfata akagakuru kawe. Mbanda Bashere umva nkubwire nika ndeba hano mesha kino cyane muri ngaruke. Sawa kureti ngo hayi minota ibiri wongezeho. Ndi munsi. Seburya nawe uruwinaha. Shamera mbwiye ngo uri n'umwana mwiza. Niyo parafe yacitse niwoza kuyisana nk'igitana cyavemo amaburo niwoza kuyasubizamo irengeje ubundi naye nuvye igitana kiri gutaka cyacitse aho ku bukiye bwawe sinigize mbyumva bivuze ko ari wagikoze eh nge ndi umutaka nisi yurenza ahubwo na matera yawe nipfumuka uzambira inze nyisane cyakuzabo hanga aho birimo neza kuri seze yawe kabisa ariko akantu kari kumvaza uko ugiye kuzaje umwana naye Oh my god. Niba ndinda bivuga, ibanga nicyo nibagiwe. Zona we wacyane. Njye twavugiye hano gize umva ari amabanga arimo. Ubwo musore ngo twijyanye mu rugo. Nime cyumba cyanjye yako wagishyamo. Ngamakaro, ayo nganzi kuyubaka cyane. Yaba ndiye 90 kuri 30. Aya 300 kuri 10. Aya 70 kuri 40. Ayo nganzi kuyubaka. Naye andi maze kuri Marriott niyo yubatse. Ubwo musore ngo twigende. Grafre! Grafre! Ajoza shagenda za kwikopeshere zisandu Jesus Oh no baba Ndavura mutimwe ngo nisherisha None nageza nahasiga nziritse ku katsi ariko hari umukobwa Atwa umukobwa wanje muratsinze nkwereka ndamugukosorera ntago ari wa mbere ndiwe nkusoye Thank you.
ariko se mama warasaze kumera kumbwira ngo umuhungu niwe gusanira ibitanda cyanje nze bite kuri kuzurwana umwana mwiza wa hehe ko namubwiye ngo ajya mfasha igihe so dahari namubwiye ngo ajya kwiyegereza hako nje mbuze ikibazo ufite umukobwa wawe ko yarangiranye wonje kumurebera icyuma nzamushyiriremo amakaro nawe se nk'ibyo bibazo nkukemurira hari ikindi kibazo cyo se mada wavuze icyo uri gupfa naba bahungu naba bakobwa ibyanyu tukabikemura mukareka kuvanga ngabasa nibitanda ngabagira ibiki mushyira ibyanyu hasi tumenye ikintu tubunga muve muri ayo magambo y'ubutiko umva niba mushaka ko tubivuga mureke tubimene hasi akagahungu karagash nako karagakozi kanye urumva none ishingano kanye gakankorera kare gushaka kuzikorera umukobwa wanje mama jezaho shaje wandagara ubwo nuko uvuga ko byahitana nuvaga biniha ari mwe mwana ihanaga Urumva abwo umusore ari umuntu w'umugabo umuntu ubasha gusamura umwana na nyina akabasamura neza neza nanjye nyo no muri biriya haranditse ngo nubura ubwenge n'Imana izakurekura niba umwana rero akapase kaje ntago yazo yaza yisaboneza mu nshundura umwana nawe baratatse arongera pa ashyiramo nyina ubwo bose nabamarire ku bishenyo ahubwo sabe bigendere uve kuri aba batamutwe bahaza ibyishimo by'uburiri Umva ni mujyana nyina dusubukura indwano zacu mwari mwadutindi musha kunyicira macho gusa masana wa nawe murakoba ku mutima ngo agiye muri hayiti guhahira umujyango nuzi ko uwo waruzi nk'umujyango ubu babaye behu genda urebe umugore umwana ni barapfa kagabo akagabo gashinga imbwa none dore nawe ngo wasize urugo genda wirebere ngo bapfa umugabo bapfa umugabo nyine nawe bakubwiye ko bari gupfihene murakoze ku mwanya wanyu mutahe umugabo mbwa gusa bamubwira kuri kikazamura amazu uti what jesus is lord aje sheri ni karibu uyu mukozi nyine yaraducitse tutaramwishyura ako mama wagiye uvugishwa ukavuga kenshi cyawe niwe gusasira tapi munsi igitanda niwe kumanisha supaneti rimwe na rimwe nawe gusasira mu buriri korahashara umuntu w'umugabo urya arabagabo ntihapfa abandisha wansigariye ku rugo mba mata wowe ngo usange babo wanyoko wowe mukobwa sinakubyaruka none narakwibyariye ngo usange mu rugo ibintu babitunganye umva sha jya kwegara shanguhe nkugurira agacupa Manda, ei, vara coze chani. Nau unde se uimu gaba vaza? Yes! Alo, ai mama? Oh, manipulator, mami, you pretended as if you love her. Yes! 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 Kwa kisha, uleta se uimu mora. Ako se uimbo ni mihen. Mama, kwa, ni mweyi chie. Yeah! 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 Yeah